tandukana no guhururibwa amafaranga yawe muri betting ngo twabaze ni website nziza yitwa oyebet.com aho tubahereza prediction enye ku munsi zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba azatsinda kugira ubone izi prediction rero tuguhereza umunsi kundi uko bisaba kuba waguze abonoma yawe y'icyumweru cyangwa y'ukwezi kumwe bico ni byabindi rero ntabwo byahindutse bonoma y'icyumweru ni 600,000 y'ukwezi ni 15,000 muri nawe ukinjira mu mubare w'abasora ama miliyoni menshi babikesha oyebet.com ubundi nawe ukaza kuba rwose uyakorera kandi nanone nimbugize ikibazo uratwandikira cyangwa duhamagare kuri iyo nimero murimo murabona kuri za screen zanyu uce cyangwa uce muri description y'iyi nkuru hari link ya oyebet urabona maze uyinjireho Gorilla Football Club igiye kwakira equipe ya Rayon Sport kuri Kigali Press Stadium rero havuzwe byinshi bigiye bitandukanye ko equipe ya Rayon Sport ishobora gutera amaga equipe ya Gorilla Football Club ese koko byavuzwe kubera iki ishiramwe ryo mupira w'amaguru mu Rwanda bamaze kuba baburizamo iyi mpaga mu buryo ngiye kugenda nkubwira equipe Rayon Sport rero namwe mu equipe akunzwa no mu gihugu cy'u Rwanda ndetse nishidikanywa ko ariyo equipe ya mbere hano mu Rwanda ifite abakunzi benshi kuko ubushobozi bwayo bwinshi usanga uturuka mu mifuka y'abafana bayo bayikunda ndetse banayikurikira umunsi kundi ndetse ahandi igende ikura amafaranga yo kubaho ndetse no kwifasha guhemba abakinnyi no gukora za rekrutomani babatira nkunga bagiye batandukanye ngo bishatse kuvuga ngo Rayon Sport idafite abatera nkunga idafite n'abafana ntabwo yabaho kuko ntabwo ari ekipe yegamiye kuri leta byinshi nyine bifashwamo n'abafana niyo mpamvu ujye ubona habayeho fundraising cyangwa se uburyo bwo gukanda akanyenyeri kugira ngo abafana bigurire umukinnyi cyangwa se aboneke abo mu mafaranga ashobora kubafasha kuba bagura umukinnyi rero byinshi bikomeje kugenda birimo biravugwa rero mu kumurika imyenda makipe azakinesha Rayon Sport na Gorilla Football Club mu mukino w'umunsi wa kabiri byagaragaye ko Rayon Sport yari yatezwe umutego na Gorilla Football Club wari gutuma umukino n'umukino yemwe utaza kuba n'umukino ugiye kuba mu minota mikeya iri imbere kwa gatatu tereke ya 2023 kana 2023 nibwo muri gahunda ya Ferwafa yo gukemura amakimbirane ashingira ku myambaro komisiyo ishinzwe amarushanwa na komiseri bahuye n'abasifuzi bashinzwe ibikorwa by'ama equipe cyangwa se n'abakozi bashinzwe ibikorwa by'ama equipe n'abasifuzi rwose akiniranye n'amakipe yose akinira kuri Kigali Press Stadium berekana imyambaro amakipe yabo azakoresha ku mukino w'umunsi wa kabiri wa shampiyona ku ikubitiro Rayon Sport na Gorilla Football Club ziri bukine mu kanya gatoya akari imbere rwose nizo zahereweho herekanwa rwose hakemurwa impaka zari zihari rero mu kwerekana imyenda Gorilla Football Club izakira uyu mukino niyo yahereweho igaragaza imyenda izakinisha aho abanyezamu bayo ngo bagomba kuba bambaye imipira ya move n'amakabutura yirabura bigeze ku myenda y'abakinnyi bazambara nibwo havutse impaka zikomeye cyane aho yerekanye ko izambara imipira y'umweru n'amakabutura y'ubururu ndetse n'amasoksi y'ubururu ariko nyine arimo amabara y'umweru byahise biba ihurizo rikomeye kuri Rayon Sport nayo isanzwe yambara aya mabara aho byasabye impaka nyinshi mu gihe yari igiye kwerekana imyenda izakinisha rero ku myenda y'abanyezamu ho nta kibazo yari ifite aho ekipe ya Gorilla Football Club izambara imyenda itukura Rayon Sport rero yari yateguye ko abakinnyi bazambara umwambaro wa gatatu w'ubururu bwererutse ariko komiseri wari uyoboye iki gikorwa Ambroise Kizimana yayiteye utwatsi asaba ko baza kugenda nyine bahindura niko byaje kugenda ikipe rero yagaragaje ko yazambara amakabutura y'umweru n'imipira y'ubururu bwererutse n'amasogisi asa n'ivu ibifata ku mavuta wari uhagarariye Gorilla Football Club yarabyanze avuga ko amakabutura asa n'imipira gusa Ambroise yavuze ko nta kibazo bizatera babyemeza gutyo ubwo rero equipe Rayon Sport iraza kuba yambaye ubururu bwererutse n'amasogisi asa n'ivu amakabutura y'ubururu bwererutse n'amasogisi asa n'ivu niko waje kuba babyanzura nubwo fata ku mavuta yakomeje kugenda byanga ariko Ambroise yavuze ko iki nta kibazo bizaba biteye babyemeza gutyo amakuru rero
avuga ko Gorilla yari yateguye kwishyura ikipe ya Rayon Sports ibyo yayikoze mu mwaka w'imikino wa 2021 na 2022 aho bayigurishije imyenda ku munsi w'umukino banze guhindura rero murabyibukaho ikipe ya Gorilla yahise yikoza mudahiranwa Hadji umuyobozi w'iyi ekipe nyine ya Gorilla bahise bikoza mu iduka riri hafi aho ngaho bazana Jeze rero hahise hakurikiraho APR FC na Police Football Club zakina ku munsi weje kuwa mbere ku rwose abanyezamu ba APR FC bazambara imyenda y'icyatsi n'amasogisi y'icyatsi naho abakinyi ba mbere imikara naho nyine abakinyi ni imikara n'amasogisi yirabura ekipe ya Police Football Club abanyezamu bazambara umutuku n'amasogisi y'umutuku naho abakinyi bambare icyatsi cyererutse n'amasogisi y'umweru turatsinze amana kuri komisiyo y'amarushanwa yavuze ko iyi nama ya pre-match meeting izajya ibaburi gihe mbere y'umukino ndetse ko bagiye kwiga no ku buryo n'imikino yo mu ntara byazajya bikorwa buri gihe iyi nama yari yitabiwe na team manager wa Rayon Sports mujyanama Fidel team manager wa Gorilla Football Club Mbuyu Jean-Marie ndetse nafata ku mavuta ushinzwe itangazamakuru hari kandi na Masabo Michel ku ruhande rwa APR Football Club ndetse na Ntarengwa Aimable ku ruhande rwa Police Football Club nibyo nibyo byaje kuba biva muri iyo meeting cyangwa se iyo nama niyo myanzuro yakomeje kugenda ifatirwamo abenshi bakomezaga kugenda bimaza ngo mpaga ntayigomba kubaho kuko ni Rayon Sports yagombaga guterwa mpaga kuko niyo yari yasuye ariko nta byampaga ibintu byamaze kugenda bijya mu muco rero ndi mpavu tugize ati imbere ya match reka tuba updating tubakurireho urujijo mwakomeje kugenda mwumva hano kuri Vérité TV tujye tubatangariza amakuru y'ukuri kandi yizewe andi makuru ari muri ekipe ameze ute muri ekipe Rayon Sports makuru hari bameze neza umwuka ni wose barishimye kandi baratekanye biteguye uyu mukino ubura iminota mike ya rwose iminota itageze no kuri 20 kugira ngo uyu mukino uze kuba uba utangire abakunzi ba Rayon Sports bariteguye kandi kuri Kigali Press Stadium ndabona abafana batangiye kugenda bahinjira ndetse stade kabimaze kugenda yuzura ipfuka ku rwego rwo hejuru byinshi ro byakomeje kugenda bivugwa mbere y'uyu mukino ubwo haraba hamaze kuboneka ekipe itsinda amagambo araba yasizivuga cyangwa se amagambo yahindutse ku ruhande rwa Gorilla Football Club fata ku mavuta yakomeje kugenda yisirisimye mu itangazamakuru bigiye bitandukanye avuga ko rwose bagomba gutsinda ekipe ya Rayon Sports ibitego ikinyuranyo cy'ibitego bibiri naho Etienne Ruvumbunzi akaba n'umukinnyi mukuru muri ekipe ya Rayon Sports akaba yabyiye bagenzwe ko bagomba gutsinda Gorilla Football Club ibitego bitatu bakayishyira ibyo yabakoreye umwaka usize komeza mbwira ibihe byiza tubashimiye ni Vérité TV.